Ndi Papa Sava. Yes, nagira ngo mbabwire ko narangije kugeraho. Rero mwese mbabwire ngo tap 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 ya mu Rwanda. Rero ikintu nshaka kubabwira ni uko kuva Gikongoro, oya, Nyamagabe, hanyuma ukareba Nyaruguru, ukagenda za Rusizi, ukagenda Nyamasheke, ukagera Karongi, wava Karongi ukazamuka ukagera hariya za ndahitiranyije Kasikiriya. Muzamuke, ariko mugende muzamuka, muze mubwire n'abandi babanguke vuba vuba. Uragiye, uvuye Karongi, uragiye, noneho ugeze hariya Ngororero. Ngororero ni iwabo w'abantu w'abare. Utaragera Ngororero hari ahandi ubanza, hari ahandi Rutsiro, hariya kwa Nyirasibura, mwese turabaramukije. Uvuye Rutsiro ugeze Ngororero, urazamutse Rubavu, ubwo uburengerazuba bwose ndaburangije. Umuntu wangigera we, ako ese ubu koko ugiye kubona ndi umwana wo kuza, ntacyo nabona nakubwira gusa. Hatungi, amabwiriza y'akazi ateye ate? Amabwiriza y'akazi ateye ate? Amabwiriza y'akazi sibyo? Reka ngende mu majyaruguru noneho. Oya, ntabwo mburangije. Rubavu wahageze, noneho Nyabihu uriyo, mwese turi kumwe turagendana, abo ngabo we are okay. Tugiye mu majyaruguru, abantu b'i Musanze mumeze muta, iwacu i Rulindo mumeze muta, Gicumbi duturanye mumeze muta. Ya ndahari wese. Reka tugende noneho tugere mu burasirazuba, Nyagatare, inka zirabira neza, abashumba baratahira, hanyuma abakama barakama neza, abaragira cyangwa bajya abazijyana mu bikuyu, turi kumwe 100%. Nduwanyu ni Nyagatare. Ngaruke Gatsibo Kimitoma, ndamanuka Kayonza, abantu begereye hariya za Mosheri, abantu begereye ikintu bita Parike National y'Akagera, mwese abahakikije. Ne Kayonza nari mavuye, manutse hariya Ngoma, ndamanutse ndakushumutse, ngeze hariya ahantu bita Kirehe, ab'Inyakarambi, abarusumo muri hehe. Nagarutse abari hariya za mbo, wambutse hano Ngoma nayivuze, yego nashigaje iyihe? Bugesera mumeze mute? Turi kumwe 50/50. Okay, iburasirazuba naho ubwo murumva ndabaramukije. Iwabo wazo i Rwamagana ku Bigabiro hariya. Kabasaba naje mu mujyi wa Kigali, hariya murabizi ko ndibuze guhera hariya ni Nyagasambu rirarema, naho ritarema, ni Nyagasambu rirarema, Nyamirambo rirarema, ni Nyagasambu rirarema. Ndavuga abaho ngaho Gasabo, abagasabo muri tayari. Mvuye Gasabo Kicukiro murahari, mvuye Kicukiro Nyarugenge murahari, igendwa n'abayizi ariko bose barayimenyereye. Kigali yose twese turi bamwe. Narindi mu mujyi wa Kigali niye ndimo kubura. Oya ngiye ntushakishe, ndarenze wa ndakubita wa okay, kambanze naho umuziki, ariko mugende tap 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 tap, mubwire n'abandi ko nagize live. Turahari twese. Mu kanya mwese nimumara kugeraho, ndagira ngo mbabwire ko noneho igitaramo ndi bugikore mwese mundeba neza 100%. Papa Sava, papa Sava, papa vraiment ndahari. Hari ibikoresho mutari mumenyereyeho, abantu narimo kureba mugenda muhisha amasura, amaso mukajyana hejuru. I don't like it. Muhamagara abisitikorume hariya mu munuza ubwo twagiye Scandinavia, Norvege, za Irilande, muhamagara abo bantu. Mubabwire nabo baze. Abantu bari Toronto, abantu bari Ottawa, abantu bari Vancouver, hariya ntuza Bruce Melody aherutse gucurangira hariya Medina we arimo gukorera ibitaramo, muze kamuhiya heduci. Basava, Basava, guma mu byawe ndimo. Are enda hari cyane uri kumwe n'abahehe Amerika cyangwa Canada, USA. Aba USA ndahari hariya muri nuza muri ndahari cyane, ndahari hariya muri Maine, ndahari ndababona njyewe. Abantu muri Washington DC ndahari ndababona, abantu muri New York ndababona, abantu muri Mexico ndababona, Florida ndi kumwe namwe, abantu muri hariya Los Angeles mu isi ya sinema ndabafite hariya. Okay. Umugore wanjye banderanjije, ariko hari ibindi bikoresho nazanye kugira ngo mbaryohereze ibihangano. Ndaje mbe Munyakazi, bite Munyakazi aho ngaho muri Amerika. Aha Daniel ngarukiye hariya mu Bufaransa, nanjye ndi hano wambonye n'inanga yanjye. Okay, reka dutangire rero nkuko nari nabibabwiye, amakuru ni menshi ahangaha. Iyi gashibutisi ninde? We Natasha Gicucu mabere ya nyoko, urazana comment zo gutukana hano wowe mu biki? Ndakumanura, ndakubwiye ngo ndakumanura wowe Natasha, twumvikane. Nge ntabwo nkunda ibyo bintu kabisa. Oya toka, uravuga ngo ngiye ngo mfite inyinya mbi, ariya amaguru yasatambitse gutya nk'ibi nk'imiheto sa niyo meza. Ariko twagiye tuganira twubahanye Imana, ibi bintu tubishoramo amafaranga, urumva? Usibye no kugira ngo ubone iyi sare imeze itya, wakanuye ntabwo uba mu gahegene n'ubwiso bubi. Besire mani nimukashake kuncokoza mba nashoyemo amafaranga. Yes, abandi mwese Lion. Abantu bo mu cyaro baransheza n'ibizana amadegede hano. Uraho Gerardine, biyerekeye hano, ngwino hano urebe hano muri televiziyo. Murebe Gerardine iwacu. Ngaho mubera muraho neza. Amakuru ki mama waraho makabizo koko kumusaya pana hagati. Uyu nguyu Gerardine ni mubyara wanjye, nta kintu tutakora abasuye rero, ariko bazanye n'ibintu by'amadegede, bazanye amadegede, bazana watermelon, bazanye ibigori. Jyana manu mereza inuza izo inanasi puwaro. Hari abantu baba bari hariya inanasi, amashu, puwaro. Abantu mutazi puwaro ni ibingibi bifite amababi menshi, ibi. Akabido kari make. Hari abandi bashyitsi se bari nk'abanababona. Oya hano turi kucyitwa, hano turi live. Bakuzaniye urwako. Manudi, reba ikintu kiri mu kabido hanyuma uzane hano nereke abantu. Inshuti zanjye twebwe ukuntu twiberaho, tubaho muri freedom, tubaho mu bintu bya gakondo, tubaho tunezerewe, bene wacu bakadusura. Hanyuma nagira ngo mbabwire rero, byereka mbabwire, uyu mukobwa Gerardine ubundi bamwita kakazina uracyakemera Matibori. Bakita Matibori, abitwaga ba Rubyogo, ba Mbyogo, basu. Ninde uzanye ibinuza? Umva nshuti zanjye, nimubona haje ibintu bya gakondo mwitangira kuderanja ikiganiro. Turi kumvikana Lions. Yego, uwo nundi iyo kafrodomi ishyizemo ibintu byawe ko ninde? Ninde? Ndakumanura wowe. Ndakumanura ujya mu gishanga ujya guhinga. Wari warenze toka. Inaha namwe imvura imeze nabi. Ntabwo rero mbwira. Yego. Fire mushyiraho fire. Yes. Nari ndimo mbabwira rero ni mugiye kubona ikintu cyitwa urwagwa. Urwagwa ni iki? Niba bakubajije ngo urwagwa ni iki, ugiye gusobanura icyo ari cyo. Urwagwa, bafata ibitoki, Biri mu murima bihagaze bakabitema. Bamara kubitema bakabijyana mu rugo, babigeza mu rugo bakabihungika. Cyangwa bakabitara hejuru ku rusenge, bagacukura umwobo, uwo mwobo bagashyiramo ibirere bagacana, ibyo ngibyo ni ukushyushya. Kuri iyi si. Nyuma y'aho ngaho bagashyiramo amakoma bagashyiramo bya bitoki, hanyuma bakabipfundikira hejuru bagashyiraho akantu k'agatoki kagira gate kabuza abantu b'abateramwako kugira gute kuzabibuza gushya ngo bibe ntirimwa. Iyo bihiye nyuma y'iminsi nk'ine cyangwa itanu barabitarura, bafite ikintu cy'igiti kibaje kimeze nk'ubwato ariko nticyitwa ubwato, cyitwa umuvure. Bakabyenga, babyengesha iki? Ni bya bitoki batonora bajugunyamo, hanyuma bagashaka ishinge bakayishyiramo, bakajya batsindagira bakaza kudaha umutobe, bagafungura. Ibyatsi bisigaye babyita ibikatsi. Ibyo bikatsi babishyira mu ndobo cyangwa mu kibindi cyangwa mu isafuriya, bagakanjika. Gukanjika ni iki? Ni ukongeramo amazi bakajombamo umuheha, umuntu uzajya uza gusaba icyo kunywa akajya anyunyuza mu gikatsi. Wa mutobe bawushyira muri cya kibindi, mu ijerekani, mu kidomoro cyangwa se mu muvure. Imvura imeze nabi, hanyuma bagasya amasaka bakaranze, aribyo bita imbetezi. Imbetezi abize shimi, nibyo twita katarizeri. Katarizeri ntabwo mperuka, hanyuma igatuma urwagwa fermentation yihuta. Fermentation ni iki? Ni uguhisha ibyari umutobe bikavamo ihangane gato. Hari akavido nari ndi gukora gatoya, hari akavido gato nari ndi gukora, ndashaka ibindi muzabyivugire, ariko mwabyumvise. Iyi nzoga ihiye rero, mbere y'uko ishya bazana umuheha bagacengeza mu itaka barengeje kuri bya bintu bapfundikije umuvure, hanyuma bakajyanamo hasi bakumviriza ari byo kumva ko yahiye. Bakumva yahiye bagakuraho itaka, bagakuraho amakoma, bagakuraho imivovo ku muvure, hanyuma bagatarura. Ubwo baba bari gutarura bakaminina. Kuminina ni iki? Ni ugufite akayungirizo ukagashyira mu cyo ugiye gushyiramo inzoga, ukajya udaha mu muvure urimo inzoga zivanze n'imbetezi, inzoga ivanze n'imbetezi, hanyuma icyo ngicyo urimo gushyiramo iyo nzoga hakajyamo inzoga itagira ikindi kintu kivanzemo, imbetezi zigasigara. Wazimena kuri cya gikatsi, noneho ibyo banyunyuzaga nk'amaganura akajyamo akantu gasembuye, cyangwa ukazishyira ukwazo. Hari n'abana barya iki? Imbetezi. Abenshi bakubwira ko batigeze banywa inzoga ariko barariye imbetezi cyangwa ibivuzo. Ikijyanye n'ubivuzo si uyu munsi, nzabibabwira nabyo, mbabwira uko basabika umusemburo, uko bashigisha baseye, hanyuma bakabona ikigage. Okay, ubwo mfite iki imbere yanjye? Mfite urwagwa. Iyo gasivuze ngo urwagwa rurasa nabi ninde? Wamayeru wewe ufite isura imeze nk'iyo bandeho, ni wewe mwiza, ni wewe mwiza. Ndakumanura. Hanyuma hari abandi bantu hano nabonye baje gutara ubusutwa. Abantu banze kwerekana amasura yabo hano bagashyiraho zati. Nagira ngo babwire ngo ndabamanura. Nzana abandi. Uyu si Latifa, uyu si Germaine, uyu si Ines, mushyiraho amasura cyangwa mbamanure. Sike nasoni. Matibo, enda hano. Egera hano. Reba mo hariya. Urakabona aka gakobwa. Wari wabona umugabo wowe? Wari wabona umugabo? Uriya ni kiroso y'impaya, nawe yaragumiwe hariya. Kiriya gifite ubwanwa. Njye naragumiwe. Ufite umugabo se? Oya, ariko nk'iyo mbese iri bivuze ngo mubyara wanjye afite agatwe kabi. Njye nakuje. Sorry Gerardine, nari ngize ngo ndikujegeze uyu nguyu nose. Okay. Ni mwiza, seka neza kabisa. Okay, sawa sawa. Kansomeho kabiri hanyuma nze tugaruke tuganire. Ariko mubwire abantu bose tap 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 tap. Yes. Ndabizi ejo mukeneye kumenya uko bagira bate, uko bagira. None se toilette kudibura umushogoro. Kudibura? Iki? Toilette. Iki? Toilette nayikurayo. Bazongo. Kudibura umushogoro. Kudibura umushogoro ni uko ugenda ugasoroma umushogoro. Wasoroma umushogoro toilette noneho ukawugereka ku bishyimbo. Iyo ugeretse ku bishyimbo ukarinda yuko amazi yawo nayo wayarya. Hanyuma ayo mazi mu kwirinda ko wayarya ni ukuvuga ngo ukawukamura. Iyo umaze kuwukamura utari umukene cyane urawukaranga. Iki? Arega nabuze aho kwihagarika. Kwihagarika ni iki? Ni ugusohora amazi akuri mu ruhago anyuze mu myanya myinshi. Hatungi. Ntabwo ariho turi kuvugana so. Amabwiriza y'akazi ateye ate? Harya wambwiye ngo shyireho urusenda. Ndakubwiye ngo amabwiriza y'akazi ateye ate? Shaka umbwira ibyo amabwiriza mane. Okay. Wani ibitunguru. Reka nkwibutse niba utabyibuka rero. Uretse nkwibutse niba utabyibuka. Mbere na mbere telefone ngomba kuba iri ku ruhande. Icya kabiri kutuza mu cyokezo ukaza kuri komande utambaye ingofero. Ubugira ngo ibyo byuya byawe bizajya birya mu biryo by'abakiriya, cyangwa ubugira ngo iyo misatsi yawe izajya ipfukagurika dore ko n'undi igeze kure ijya ku biryo by'abakiriya. Je kuntuka se? Ndavuze ngo ambara ingofero. Hayo nambaye uri boss se wo. Kugira ngo binyure mu myanya myibarukiro yawe mu twenge twabugenewe. Baza bari mu gikari hari. Baza bari mu gikari. Fata n'ibyo bipapuro byawe byano. Baza bari mu gikari. Ibi bintu twabigiyemo tubizi mu sharame. Nje ntago ndi manudi. Ntago nje kubabwira ibintu by'ikiboneza mvugo gusa. Kandi nawe ntabwo yaza nkanika. Okay. No kuvuga ngo manager wawe ntabwo ari boss wawe. Hatu. Reka nze nkwereke ko ndi boss wawe. Akantu karabura. Meze bite se? Bite. Ni sawa. None se cyuzunsuhuza ariko amakuru uraho. Harya we ntabwo nagusuhuje. Nsuhuje se sha twahuriye ko aho mwamwigiza abandanje. Yego mwandanjyana ari toilette. Toilette? Ushaka iki se? Ushaka. Umva dore. Ni byoroshye ni bikomeye. Kata gutya sibyo? Niba ari byoroshye ni hano. Umuryango wa gatatu. Umuryango wa gatatu. Murakoze. Kata gutya umuryango wa gatatu ibumoso. Murakoze. Okay, hatu. None se iyi mbabura ko uruzi yazimye sibyo? Banza nyumve. Imbabura uruzi yazimye komande iragera hirya rya. Ndaje man. Ubundi si cyokezo kirinda gisa gitya ukora iki ahangaha? Kuryokereza ndebe. Do ndebera ibintu bisa gute kuryo utaza mu kuri isuku. Ubundi uje kunjoga hano cyane. Ntago nje kujoga ahubwo urashaka kuzica abantu. Nimba utetse, nimba wokeje, kuki utagomba kumenya hano ukorera ko ugomba kuhagira isuku? Ariko uzi kugira ngo abantu bazarye ingese. Wampaye amahoro. Abantu abakakabari gahitiga kubera icyokezo. Ariko hatungi numara kugira umwanda abantu bakaza bakabirya bakarwara. Umwanda uri he? None se bwa ni ibiki? Ibise ni ibiki? Ni iki mwuka byara? Narize biologie, narize chimie, narize Mon cher ami, ntukajye uza kuncarenginga. Uvuze ngo iki? Volcanicity na volcani iki? Gute wumva ko kugira isuku ari ibintu birenze ku buryo waza ukwirwa muri telefone utakora isuku ahangaha. Telefone se ni yaso. Hato. Akazi uragahaze se? Cyangwa usigaye bakorera muri telefone. Urabonye? Okay, sawa none. None se njyana ikibazo nagize. Abantu bo muri urugo bafite ikihe kibazo? Twebwe dufite ikibazo se? Oya, ntabwo ari mwebwe pe. Ndavuga abanyokobuje na sobuje. Bafite ikihe kibazo? Kuvuga ngo patro yakoze iki? Nta kibazo yaba afite. We na nyokobuje. Ratambwira. Bashaka bagira ngo wowe nyibwirire ndabona ubonye bararwaye barimo barataka bari kurwana bimeze yaba yari ibyo se. Ariko uzi gusura abantu bakajya muri telefone. Ariko abanyacyaro turasuzugurwa koko. Se nibyo. Bakajya muri telefone nta no kukubaza amakuru. Waje ufite urukumbuzi. Uyu bigiraho ikibazo sibyo? Muri no minsi nyine iyo ndwara wa mugani ireze. Urumva uguza aga smartphone wese ari guhura n'ubwo bumuga. Nubona se mugenzi wokutse akazi ko kamunaniye. Sana amaparatomani tutanga iyo. Reka nkubwire. Sana yahiye mani Manudi. Gerega mani. Buriya mba nasize muri foyire ibintu byose wabyaye inkoko yahiye mani. Kiravavuga. None nkoko urabona idahiye kwera. Wayishyize muri telefone ukayohereza yose. Telefone se ko iyo wahaye agaciro kurenza kwa agaciro akazi. Rata wari kumbwira ngo iki? Nari gukubwira. Ndabona byandambiye. Narinje hano mbazaniye amakuru avuye mu igurishwa ryaho twagabanyaho mu cyaro. Ubwo rero ese ikibazo gize ni ayo makuru none ugiye utayabahaye se? Nuko bitababayeho. Ayo makuru niba yakenera bazanshake. None se gira nzanira bimwe mu byo. Genda buke muko, genda buke. Ikibazo gize nuko bari muri telefone. Ntacyo ndi kuvugana nawe. Amakuru uzanye. Hanyuma se bareke none se wakwihanganye basi nkagenda nkababwira ikibazo cyakugenzaga hanyuma nkagigusobanura. Oya. Hanyuma nge mfasha umpe bimwe mu byo nazanye. Matura tujerekane. Mani muhereza ariko ntimukajye mufata ngo muhereze. Mfasha utunzanire. Ndakubaza. Uretse ariko se watu watutsa. Rata umva watobari ukarara rimwe byibuze ko ndushobora gusanga ari akabazo bagize. Ariko ararara cyangwa uramukeneye ahari. Ko numva uramukeneye. Niba umuntu ashaka gutaha arashaka gutahanye. Muhereze ibyo bintu bye nibiki? Ngo ni ibidomoro ngo nibiki? Uruvuga ngo ni ibidomoro n'amake n'amasafuriya. Wowe nabihaye arabizi siwe nabihaye. Ratagira. Ndaje nzarata ngukemura ikibazo. Umva utagira icyo ubabwira. Utagira icyo ubabwira. Gira utunzanire. None se ubwo butumwa cyangwa nabyo. Oya urumva reka nzamwe. Phone se. Manu! Manudi! Iki. Kwagiye ubwo arabigenza ute? Mwene wanyu nyine arakijyanye. Agiye mwene wanyu aratashye nyine ngo abisubijeyo. Ibiki? Ibiki? Se? None se ndi kuvuga ibyo by'amadegede n'iby'urwagwa. Ibyo byo yabisize. Nibwo iby'ingenzi arabitwaye none atwaye iki nyine? Atwaye iki? Ese ntabwo mubizi mwebwe? Iki se? Ni ukuvuga ngo raje ntabwo muzi ko okay. Byakubwira. Ubwo rero telefone ziraribakoreye rero ubwo ndebe. Mwarimu giye mwarimu urumva nyine ngo arabazaniye ibigendanye n'amafaranga amasheke n'ibyose ngo y'imitungo bagurishije ngo ya bene wanyu y'amafa wakigorye se watambuye ko yumubaza aya mahero wase kutabe ushinzwe iki mu wase ushinzwe icyangaha urahuri gutukana n'abantu gusa amafaranga wowe kira president Kagame gahanira Manu nuwo kwa nyoko wowe ya mafaranga barayajyana ukora usuko nguko n'ibitama bibi zuki nguko nibagiye ibirayi wa mukobwa aragiye se yagiye ahubwo wumva we ariko se ndumva iki wowe umva se uziko hari inkoko romwe y'ibirayi hatonje ndakubwiye ngo ntabwo tuve mu by'inkoko tugiye mu kibazo kiri aha ngaha uraza mu nkoko none se umva uretse se ukora ufite mani va muri ibyo akabaraga umva se wajya ukabwira umukobwa akagaruka koko wendi kukubwira none se mwagenda birayi byayo nonokeje n'igitutu hanyuma se usucyari cyo wantumbe wajya ukareba ko atarareba wase wagurutse aho ngaho karema karavuga akica aho ngaho urata Manu umva ko hato njye nanga ko tudahuza ikibazo kimwe uretse se va ku birayi twumve ikibazo kimwe aha ngaha tugifatira umwanzuro urumva va mu bintu by'ibirayi dore kwagira ngo imyotsi y'imbabura kugiye mu bwonko okay nimba umukobwa yarazanye ubutumwa bikaba bigenze kuriya waretse tukirukanga tukabikemura nese barajya mu cyaro avuga ko ubigenze bite nakajije ngo nuko none se wagicucuwe nimba bumva ko bari bagurishije urumva bizire star yongerewe urumva se tutari bubigiremo inyungu twebwe bakatwongeza tekereza kuri aho kantu wiruka kugera ugarura umukobwa hakiri kare harya ngo ikibazo ngo ni ikihe ikibazo nibyo bitelefone mwirirwa mupfondapfondamo mureba ibintu bidafite akamaro urava musikororinga urava ku rubuga rumwe ujya ku rundi ujya ku rundi ujya ku rundi ujya ku rundi nta kintu uri kwigamo nta kintu uri gukuramo cy'umusaruro banza wumve ibya bosi n'umushyitsi we biramureba wowe ureba abakiriya nibagiye kotsa ibirayi wanyankara gatabo. Hanyuma wowe bagiye kwatsirira ko atari kubera icyo gitelefone banyaranga gato. Ko kimeze ni rutwe rubi gusa. Warebye se ko atararenga basi. Turangiritse mama sava. Mama sava. Social media turangije nukuri kw'Imana. Bambanza ubwire papa sava ni amafaranga bagurishije batugabanyije ntabwo niyo batugabanyije ubwo haraza. Kandi twari twayabagenda mvuga ngo iki ko. Yes, ubu sarabwira muzehe ngo iki. Tebika nayo mabuno rero ujye kureba. Yarenze. Tebika bose uzi ko kiri live. Oya nayikuyeho. Iki se cyamenya live ari ikibanza ubwire yarenze. Basi muhamagare papa sava mbabarira umuhamagare kuri telefone. Umujinya kagira. Yesu we. Ubusarabwira muzehe Imana ishobora papa sava. Yabashiraga no kubimubwira akamubwira ati social media yarabasajije ntibakiriho. Aso ubitugenge tubure kwigenga koko. Ariko se koko umwana aze yicare muri salo ntitunamuvugishe. Basi tunamwakira. Papa sava.